Urampobera? Ntabwo mpobera. Nguhobera, please. Ntabwo nanyura ku mukobwa mwiza nkawe ngucaho ngenda utampobeye. Urampobera rimwe. Ntabwo nguhobera. Urampobera kabiri. Erega reba ukuntu wanabikomeje ngo ndaguhobera, ndakwiyama. Mpobera. Ariko ubundi abasore Okay, iminsi urabyanze. mwabaye Urabyanze. muza Buretse. mujya ku bakobwa. Urabyanze. Rimwe mpobera. Ntabwo nguhobera. Kabiri mpobera. Ntabwo nguhobera. Gatatu mpobera. Okay, ubundi iyo wanga kumpobera, uba wumva uri iki? Ndaguhobera. Uri iki? Okay, noneho wanze kumpobera, kanga urwara. Ndaguhobera, please. Urampobera? Yego. Ubishaka? Yego. N'umutima mwiza, vuga ngo ndaguhobera. Ndaguhobera. Vuga ngo ntabwo nzongera. Okay, mpobera rero, mpobera, gira vuba, mpobera ubishaka. Ye baba, ubishaka. Ubundi abasore bibi Ubishaka bikurimo. Erega reba ukuntu wanabikomeje. Oya, bikurimo, bikurimo di. Mpobera bikurimo. Ayo marira ya nkuraho amarira. Wowe reba hano, vanaho amarira, vanaho amarira. Kureka kuri mama. Mvana, mpobera. Ye baba we, mpobera di. Ubundi abasore bibi musanze n'ibintu kuri telefone. No, okay, no. Ndaguhobera. Ngaho rero gira vuba, gira vuba ubishaka. Ye baba we, yo, yewe, yewe, yo, yo, oh, yo, ay, ay, ay. Ubu se ubaye iki? Ubaye iki ma? Ubundi ntabwo biri Ubaye bukure ko iki? nkurega. Ubaye iki? Vawe. Hanagura amarira. Ubwo se nkugize iki? Yo.